imyeyo sangahe bayica ryari bayica gihe ki kamanze mbabwira moko y'imiti yose dukoresha isaha zo guca imyeyo ndazibabwira mbere muri rusange umumaro wa mbere ni ukuvuga ngo umumaro wayo wo guca imyeyo cyangwa se umumaro w'imishino umumaro wayo wa mbere wambika igitsina muri make ni dekorasiyo y'umukobwa imishino iriho nawe arabanza akadukuraho neza hanyuma akabona kwinjira uwo ni umumaro wa mbere umumaro wa kabiri iyo ufite imishino cyangwa se waciye imyeyo umugabo kugukarisa biramworohera iyo arimo ayifata ayikurura neza gake gakeya ayimasa fasha iyo umugabo arimo kugutegura ayikurura neza gake gake atumasa ugira santima nyinshi ugira santima nyinshi ukajya muri mudu kumva nawe uri kugubwa neza ako nakamaro kakabiri akandi kamaro ka gatatu iyo twagiye kwa muganga kubyara urabona kwa kundi badushyira ku gatanda gutya hejuru tugaramye muganga ategereje ku mwana aza icyo gihe ahuryamye ugaramye igitsina cyawe kiba cyambaye kabisa umuntu wese yaza akareba nagira icyo abona kuko imishino iba yamanutse gutya ikahatwikira haba rero hambaye hameze neza kariya ni agaciro k'umugore n'icyubahiro cy'umugore ni ikinyabupfura cy'umugore n'ubwiza bwa hariya hantu muraho neza nshuti zanjye muraho cyane narimba kumbuye nitwa Josephine Wihirwe cyangwa anti ni ryo mwese mumenyereye mbahaye ikaze rero mu ntangira z'umwaka mbahaye ikaze narimba kumbuye akazi rero kambanye kenshi cyane sinabasha kuboneka nkuko bikwiriye ariko ubu noneho naje turi kumwe mbahaye ikaze rero banyarwanda kazi nshuti z'u Rwanda abari hanze y'igihugu ndetse nabacu bari mu mahanga diaspora nyarwanda karibu mbahaye ikaze uyu munsi rero nje mu kiganiro ntari njyenyine kumazi TV najyaga nza ndi njyenyine ariko ubu noneho sinkiri njyenyine twabaye abamama babiri twabaye ba anti babiri nazanye na mugenzi wanjye dukorana mu kazi kugira ngo nawe uyu munsi tujye dufatikanya ibiganiro mubashe kugubwa neza mubashe kubaka ingo z'umugisha mubashe kubaka ingo z'amahoro mubashe kubaka ingo z'umunezero uyu munsi rero twaje gufatanya n'abakobwa n'abamama arabifuza guca imyeyo bagejeje igihe arabacikanywe uyu munsi twaje ku kibazo cy'abamama no guca imyeyo umuco nyarwanda karibu sana nazanye rero na mugenzi wanjye reka nawe abibwire muhaye ikaze murakoze amazina yanjye nitwa niwe nyina nkorana anti ariko ntago najyaga ngaragara kuri ibi biganiro uyu ni umwanya rero ni nacyo gihe cyo kugira ngo tuze tubafashe iki kiganiro cy'umunsi tujya kubafasha turafasha abagore n'abakobwa ku bintu bijyanye no guca imyeyo abacikanywe guca imyeyo bamaze gukura abagiye gushinga ingo ubujyanama muri rusange nicyo kintu cyatuzanye ni nayo mpamvu dushaka kugira ngo tubibabwire mubimenye ko duhari ku bwanyu kandi namwe iyo muduhamagaye turabitaba murakoze rero mukomeze mugubwe neza ku biganiro byacu tugiye kubaganiriza murakoze cyane mwamwiyumviye mugenzi wanjye barahatwikaha agashya mwamwumvishe mugenzi wanjye najyaga nza ndi umwe none ubu ntago nkiri umwe twabaye babiri rero tugiye kubaha ibiganiro byiza ibiganiro by'umugisha ibiganiro by'umunezero karibu turabakunda cyane nimujye ku biganiro byacu nimujye ku Mazi TV twabazaniye udushya dutandukanye mu mwaka ushize ni nkaho nabatereranye muri makeya ariko uyu munsi naje kuba hafi yanyu cyane mwaka ushize twabahaga imiti yo guca imyeyo mukagenda mukifasha bamwe bakambwira ngo byarabananiye muri comment abandi bakambwira bati anti wadufasha iki none uyu munsi
naje kugira ngo kabisa dukemure ibibazo byanyu. Twabashyiriyeho urubohero. Njyewe na mugenzi wanjye uyu nguyu mubona yitwa niwe nyina, nimuze namwe babere mama. Niwe nyina rero karibu sana. Tuje rero ku kiganiro cyo guca imyeyo ku bakobwa n'abamama cyangwa se Banyarwanda muri rusange bamenyereye kuvuga ngo nugukuna. Ese wewe urabivuga iki? Guca imyeyo cyangwa gukuna? Muri komenti hari abantu benshi cyane bagiye bambwira ngo ese anti buriya ngo ni ngombwa, ngese ubundi buriya bimaze iki? Ngaho rero bambwirire. Ni byiza bimaze iki? Murakoze cyane. Ni byiza umuco turi mu Rwanda kandi umuco nyarwanda urabitwemerera cyane pe. Kuva na kera abantu bavuka bamwe na bamwe ntibabimenye, dore ko turi no mu mujyi, twe dukorera mu mujyi, ariko nabo mu ntara ntago twabibagiwe, badukeneye naho twajyayo baraduhamagara tukajya, kuko dusigaye dukunda gutembera cyane mu masoko yo mu ntara. Rero ababikeneye baduhamagara tukabasangayo nta kibazo. Birahari cyane, ni umuco nyarwanda, cyane cyane abana b'i Kigali. Sinzi niba ababyeyi babaganiriza ku bijyanye n'uwo muco nyarwanda wo guca imyeyo. Niyo mpamvu turi hano kugira ngo tubafashe. Babyeyi mutugane muduhe abana banyu. Ejo bundi anti hari uwambwiye ngo ntago arabwira umukobwa we ngo ntarabimubaza. Ndamubwira wowe niba byarakunaniye uzambwire ngiye mwibarize. Yego. Ubu nava ku ishuri. Nava ku ishuri ni kwa kazi tuzakora. Urumva ko ababyeyi rwose mutugane tubafashe. Ababyeyi bakunda gutinya kuvugisha abana babo ku bijyanye n'umuco, ariko turahari kugira ngo tubafashe. Natwe turababama, turababyeyi, tuzabafasha rwose. Rero tubahaye ikaze muri umwanya wo kujya mu rubohero, kera niko babyitaga. Utugiye kwicara hasi turebe imiti dukoresha ngo ni imiti bwoko ki, anti agenda dusobanura, tugende tubasobanurira ndetse n'umumaro wayo muri rusange. Murakoze. Murakoze cyane, murakoze cyane. Babyeyi ndabararitse, ubu tugiye kujya mu rubohero. Nimuze dufatikanye. Mbese nk'uko uziko umwana w'umukobwa wujuje imyaka 14, uba ugomba kumubaza uti ese igihe cyawe cy'uburumbuke ntago kiragera, kugira ngo ubashe kubona uburyo wamwitaho, ubashe kubona uburyo wamufasha, ubashe kubona uburyo wamupfunyikira udukotegisi, yaba agiye ku ishuri, yaba agiye mu myidagaduro itandukanye kugira ngo atahasebera. Nyamuneka mubyeyi, jya wibutsa ubaze n'umwana wawe ute se waba warigeze wumva akantu kitwa guca imyeyo. Hanyuma umubaze nk'umubyeyi, umwegere, umugushe neza. Akenshi iyo tubibabashije urubyiruko rwo muri iyi minsi ntago bakunze guhita bemera kubitubwira, ariko umwana umutwara gakeya, hanyuma amaherezo akaza kukubwiza ukuri, akakubwira ati ndabizi cyangwa simbizi. Babyeyi rero ntago ari byiza kugira ngo umwana azabyumvire mu bandi bana. Murabizi hanze aha hari indwara zitandukanye zandurira mu myanya myibarukiro, mu myanya y'ibanga. Rero iyo umwana atabyeretswe na nyina, ntabyerekwe na nyirasenge umukunda, umwiyumvamo, ashobora kubitoragura hanze, kubyumva n'abandi bakabimufasha, bakabimukorera nabi n'isuku nke, ugasanga umwana yahuye n'ama infection atandukanye, yahuriyemo n'uburwayi bunyuranye. Ariko nimwegera abana banyu mubaganirize. Nibibananira turi hano nkaba anti wabo, nkaba anti wabana, nkaba anti wabanyina, kugira ngo tubafashe. Murakoze cyane rero, ubu turagiye mu rubohero, tubahaye ikaze. Twagarutse ku Mazi TV. Twageze mu rubohero ngira ngo muratubona. Turi ababyeyi babiri, turi banti babiri, ariko uyu mwanya hano ndi hari imiti. Dufite imiti y'amoko menshi atandukanye, mu buryo rero bwo kugira ngo dufashe n'abantu wenda badashobora kutugeraho cyangwa se badafite wenda ubwo buryo, twagira ngo
tubamenyeshe wenda n'imiti dukoresha kuko n'imiti musanzwe mwese muzi hanyuma tiyarangira abanyarwanda ntihazagire tugaca umuco ntihazagire umuntu ubura uko abigenza kandi duhari ari nacyo kiba cyatuzanye rero nagira ngo ngire anti mukuru ubundi ambwire ndi kubona ibyatsi ari byinshi pe ngenda bizi ariko nagira ngo abasobanurire ibiti nibyitwa ngo iki bikora iki bikoreshwa iki babikora ryari bikoreshwa guti anti watubwira ukabwira abanyarwanda mu kazi muri rusange uko ibi biti bikoreshwa murakoze cyane murakoze cyane bahayikaze nanone ku mazi tv mfite imiti myinshi itandukanye hano imbere yanjye muri rusange mu Rwanda nago tugifite amashyamba ariko make yahari aragerageza imiti ishoboka turayibonamo nta kibazo iyo umuntu atari umunebwe akabasha kuba yava iwe mu rugo akabasha kuba yasohoka mu mujyi wa Kigali urabona amashyamba aratandukanye turagenda tugahamura niko babyita turagenda tugahamura imiti tukayibona tukaza gufasha abanyarwanda kazi muri rusange ndetse n'abo hanze y'igihugu babikeneye dusigaye tuboherereza nta kibazo imiti rero na moko menshi atandukanye aba mama bakuze ninyibereka nkayivuga n'amazina bamwe bari buyimenye ndetse n'abatayishoboye kuyimenya niteguye kubafasha nk'anti wanyu akagati rero uri kubona uyu ni umuti mwiza cyane ufasha abakobwa guca imyeyo kabisa cyangwa se gukuna yego umuntu agakurura kabisa kakamufasha akageza aho yumva ashaka akagaka kitwa ngingo ijana nivuga ngingo ijana abamama bakuze nkanjye cyangwa wowe barahita bamenya icyo mvuze kitwa ngingo ijana gakunda kuboneka mu mashyamba ari hafi y'amazi nagati rero kitwa ngingo ijana nagati keza cyane gafasha umuntu mu gihe cyo guca imyeyo cyangwa se gukurura imishino abanyarwanda kazi n'abantu bari kure ndabarangiye muramenye mutazavuga ngo mwabuze uko mubigenza abandi bari i Kigali reka nyibarangire namwe mujye mu mashyamba yanyu muyishake kano kitwa ngingo ijana uragenda ukagafata ukagasoroma ukagenda ukakaronga n'amazi meza byaba byiza cyane kurutaho ukakunyuguza n'utuzi twakazu yaze kugira ngo mikrobe zavuye mu mirima mu mashyamba zo mu bimera zibashe gushya hanyuma wamara kuronga ukanika hanyuma nyuma yo kwanika ukagasya cyangwa ukakavuguta ugafata amavuta y'inka ukavanga wamara kuvanga rero igihe cyo kujya guca imyeyo ukifashisha ko gati mwambajije ngo baca imyeyo sangahe bayica ryari bayica gihe ki kamanze mbabwira amoko y'imiti yose dukoresha isaha zo guca imyeyo ndazibabwira igihe babicira igihe babikorera kugira ngo yemere gukura cyane cyane nk'abantu bacikanywe barengeje imyaka 14 biba bigoye abo ngabo nibo bifashisha imiti cyane cyane abana batararenza imyaka 10 burya bo banakururira ho si ngombwa gushyiraho imiti kuko imibiri yabo ibicyoroshye umukobwa utarajya mu mihango we umubiri ubucyoroshye arawukurura neza bikemera nta kibazo ariko iyo warangije kujya mu mihango kugira ngo ukurure byemere biba bigoye gusa imibiri y'abadamu ku rundi ruhande ni nka plastiki uyu munsi turi gufasha n'abagore b'imyaka irenze 40 kandi agakurura rwose imyeyo ikaza ariko kuko baba barabyibushye cyane niyo mpamvu twashyizeho urubohero kugira ngo bajye baza tubafashe baze tubakururire tubafashe baze tuberekere murabona ko natwe turi abagore beza bakeye abagore beza mukeye mwigira isoni ntimugira ikibazo turi abagore beza bakeye dufite isuku ibyo dukora turabikora neza turabikora mu muco nyarwanda turabikora n'isuku nyinshi kandi gati uri kubona hano kitwa umushyiguro nawe urumva urwo rurimi
urumva iryo jambo ngo numushigura kirakarebe kitwa umushigura eh ni keza ako ngako kitwa umushigura nako nyine uragenda ugagasoroma kwa kundi nakubwiye ukakoza n'isuku ukakanika nako ukazakavuguta cyangwa se ukazagasekura cyangwa se ukazagasya ifu yako ikaboneka yego no kuvuga ngo rero ni imiti myinshi itandukanye hari imishigura hari ingingo ijana hari ibindi bita ngo imisundi itatu ndabivuga kuko nagari nge wabibyize nange namenye ubwenge nsanga byitwa misundi itatu iwacu tujya mu rubohero iwacu tujya mu nka gushora nibyo twakoreshaga ubwo rero ntagari nge wabyise ayo mazina gusa nange aho maze gukurira nyine ngaca kenge nahise mvuga ntibyo ari byo byose hari abanyarwanda kazi n'abanyarwanda bacikanywe urubyiruko rwo muri iyi minsi nta bintu rwitayeho naye ndavuga ati ngomba kubabera anti nkajya njya mu ishyamba nkabibasoromera nkabizana nkabironga nkabyanika nkabisya narangiza nkabivanga n'amavuta y'inka n'umuntu utarize amenya gukopera ubwo ntago mbakopeje mubifate mubisye nimurangiza muvangemo n'amavuta y'inka nimurangiza muca imyeyo ke anti arakoze cyane kutubwira ubwoko bw'imiti n'uburyo bayivanga n'uburyo bayitegura rwose arakoze cyane ndabizi neza ko hari abantu benshi baba batabisobanukiwe hari abantu benshi rwose baba bumva ari nk'amateka ariko mu byukuri ni ibintu biriho ndetse ni ibintu bibaho none anti narifite akabazo k'amatsiko ariko nje urabizi ko mbizi hari abandi bantu ndi kubariza mu byukuri muri rusange none se anti ubundi akamaro k'imyeyo nakahe murakoze cyane akamaro rero ko guca imyeyo ni imimaro myinshi cyane itandukanye ariko mbere na mbere muri rusange umumaro wa mbere ni ukuvuga ngo umumaro wayo wo guca imyeyo cyangwa se umumaro w'imishino umumaro wayo wa mbere wambika igitsina muri make ni dekorasiyo y'umukobwa ni dekorasiyo y'igitsina ni dekorasiyo y'umumama ni ukuvuga ngo nawe uzajye witonda witegereze mu muhanda urebe umudamu wisize urebe n'umudamu utisize wabyutse agahita afata inzira akagenda atanikarabije mu maso urebe ko bameze kimwe mu by'ukuri ntibatandukanye yego baratandukanye yego mu byukuri niyo umuntu yaba ari umukecuru ariko akabasha nibura kwishyiraho ka makiyaje akishyiraho kariya ka dekorasiyo ahita asa n'inkumi wowe ntubona ko bitandukanye nk'uku kwanjye urabona ko nsa neza ni igikara kiri aho ngaho ariko kimeze neza nta kibazo kiraryoshye witonde igikara gihiye gisa neza ngese sifite inzobe iryoshye sikeye banyarwandakazi mbere na mbere ni wowe wenyine wo kubanza ukikunda kugira ngo abandi bagukunde sibyo banza wikunde kugira ngo abandi bagukunde banza wiyiteho kugira ngo umugabo akwiteho banza wiyiteho kugira ngo sheri nawe akwiteho ni wowe wa mbere wo kubanza kwigirira icyizere rero yambajije ngo nakahe kamaro k'imishino mbere na mbere nakubwiye ko imishino ni dekorasiyo y'umukobwa ni dekorasiyo y'igitsina rero umumaro wa mbere ni ubwiza bwahariye ahantu nuvuga nk'iyo umudamu nyine umutware arangije kugutegura mugiye gutangira kwinjira mu gikorwa cy'imibonano mpuzabitsina iyo umaze kuryama umutegereje agiye kuza ntago uba wambaye ubusa mu by'ukuri uburyamye ugaramye umutegereje ushinze amaguru witeguye ko umugabo agiye kuza ariko uba wambaye ntabwo uburangaye rero iyo udafite imishino kwa kugaramu utegereje umugabo hahita hasama ku buryo umugabo nawe aza ahita areba mu nda mbere yo kubanza kureba ibyo akora ariko iyo imishini iriho nawe arabanza akadukuraho neza hanyuma akabona kwinjira uwo ni umumaro wa mbere umumaro wa kabiri iyo ufite imishino cyangwa se iyo waciye imyeyo umugabo kugukarisa biramworohera iyo arimo ayifata ayikurura neza gake gakeya ayimasa
bimufasha iyo umugabo arimo kugutegura ayikurura neza gake gake atumasa atumasa ugira sentiment nyinshi ugira sentiment nyinshi ukajya muri mudu kumva na uri kugubwa neza ako nakamaro kakabiri akandi kamaro ka gatatu iyo twagiye kwa muganga kubyara urabona kwa kundi badushyira ku gatanda gutya hejuru tugaramye muganga ategereje ku mwanaza icyo gihe ahuryamye ugaramye igitsina cyawe kiba cyambaye kabisa umuntu wese yaza kareba nagira icyabona kuko imishino iba yamanutse gutya ikahatwikira haba rero hambaye hameze neza kariya nagaciro k'umugore n'icyubahiro cy'umugore ni ikinyabupfura cy'umugore nubwiza bwa hariya hantu ngakorera gaciro k'imyeyo tanti antarakoze kuduha gaciro k'imyeyo bakobwa babyeyi mwacikanwe ese mwabyumvise mwumvise agaciro ko guca imyeyo mwumvise akamaro ko ari kenshira ngo burya umuntu abayambaye ngene naragize ngo ni imyenda gusa naho burya nawo ni umwenda mutugane tubafashe ariko narifite n'ibindi bazo mfite ibazo byinshi hari abantu benshi babamamagara bakamaza ngo se ngo anti bimeze gute anti twaramubuze nkamubwi nkababwira ngo ari mu kazi kenshi ariko mwambwira bagiye bambaza ibazo byinshi rero narabasubije pe ariko hari nabandi batabonye umwanya wo kumbaza cyangwa se batabonye umwanya wo kukubaza nagira ngo tukubaze mbarize abavandimwe abanyarwanda muri rusange cyane cyane abakobwa bacikanywe bo muri no myaka iyi myaka mito mito guhera ku myaka 14 kuzamura anti ndabizi neza ko bamwe baba batabizi ese anti iyo urebye ubona ibi bintu turimo kuvuga hari abantu babizi cyane cyangwa hari ababyibagiwe muri rusange hari abacikanywe no kuvuga ngo twavuga ngo harababyibagiwe koko nkuko mbajije no kuvuga ngo nk'umwana ku ishuri akajya kugira atya saa tatu zirageze kadendi iravuze bagiye muri doro twari kuryama bakazimya amatara wajya kubona ukabona baricaye barasutaraye nk'uko nguko usutaraye bako ni nako bacimyeyo niko baba basutaraye ukajya kubona ukabona barasutaraye tukibaza turi muri enterina twageze muri doro twari bamwe bararyamye abandi ukabona baricaye noneho tukababaza tutari ko banyanaka ko mutaryamye bati turaje turyame ejo ukagira amatsiko ukababaza atari ko mwari mu biki bati twarimo guca imyeyo nubyiteho wowe ukumva ko bitakureba bene abo rero batagiye babyitaho nibo bacikanywe aka kanya yajya gukora ubukwe afite imyaka 30 umugabo akamubwira tumva muko niba utaraciye imyeyo nta kintu nzavugana nawe uyu munsi ni rwo rugamba turiho abo bakobwa b'imyaka 30, 35 nibo bari kuza birukanga ati mudufashe mudutabara ubukwe burapfuye uyu munsi rero ubwo bukwe rwose ntibugapfe ubwo bukwe ntibukarorere uyu munsi ndimo gucira abantu imyeyo iminsi 10 iminsi 10 imyeyo ndaba nayiguciriye ukaba wagwijije natwe nyine urumva dushyiraho umwete tugashyiraho umwate tugakoresha iyi miti nababwiye tugahendahenda nk'abanti kugira ngo abana badaseba abo rero babyibagiwe wambwiye abo bacikanywe aka kanya nibaze tubafashe niba tugane tubafashe niyo mpamvu twakoze urubohero twabakoreye urubohero Duri hano mu mujyi wa Kigali hepfo gatoya ya parking ya Simba muri etage yitwa BH Plaza muri etage ya kabiri mu muryango wa 7 karibu ivuriro ryacu ryitwa Kabaka Health Center nimuze rero tubahaye ikaze muze tubakira imyeyo dufite urubohero rwiza rukora nk'isuku rukora nk'ubuhanga kabisa nuzahagera ntago uzahagaya nta nubwo uzahanenga tubahaye ikaze rero hari ikindi kibazo mwambajije ngo ese abatazashobora kuza ngo tubafashe tukaba dukeneye ko bifashe iwabo bikorwa ryari bikorwa bite siko mwambajije murakoze cyane mbaribuka ubwonko bwanjye burakibuka nubwo nshaje ubwonko bukibuka ndashaje ndakuze ariko nkuze ubwonko bukibuka rero
abantu bari mu ngo imiti nayo barangiye ni mujye kwishaka mu mashyamba niho ibiri hanyuma isaha yo gucira imyeyo nta saha fatizo yo gucira imyeyo ihari ariko bibaye byiza mu gitondo cyakare ukibyuka igihe ukiva mu mashuka mu makuvurori ugishyushye umubiri ugishyushye mu gitondo nicyo gihe kiza cyo guca imyeyo urabyuka imyeyo ukayikurura hanyuma wamara gukurura ugasiga hagati ukongera ugakurura hariho nagati warangiza ugahita ujya muri dushe ugakaraba ukigira mu kazi noneho rero mu masaha yo kumugoroba urabanza ugafata utuzi dushyushye amazi arabanza akabira kwanza kugira ngo mikrobe zose zivemo warangiza ukareka tugahoramo gake tukaba nk'akazu yaze ugahita udukaraba nk'uwitawaza ukagenda udushyira ku mishino uyikurura gake gake uyikurura uyikurura n'utuzi dushyushye tw'akazu yaze warangiza ugasigaho umuti ukongera ugakururisha n'umuti ubaye umunebwe iwawe mu rugo iminsi 20 uburangije ariko twebwe mudusanzi wacu ku rubohero iminsi 10 tuba tubisoje guca imyeyo rero nabyo bigira uburyo icibwa ntago wicara ukubonye ngo ufate utangire gukwegera imbere reka uba wakishe reka mereze anti abafashe ababwira uko imyeyo icibwa ababwira uko umuntu aba yicaye ababwira uko umuntu abigenza nibura ababwire n'iminota runaka mushobora kwifashisha murakoze cyane ngira ngo mwese murambona wenda ndicaye nuko ndimo kubaha ibiganiro ako nuko nicaye wabikora gusa wahindura position ni nicayemo cyangwa se uburyo nicayemo wahindura ugasa nk'umera gutya anti nizere ko arimo kundebera niba ari urye kubinkorera nago mbizi anti ni urye kubinkorera anti ni urye kubinkora ariko ari nge ngenyine urye kubyikorera nakwifata gutya amaguru yanjye amaboko yanjye nka cisha nyuma y'amaguru nyuma nkakurura uko nicaye nkakururira nacishije amaboko mo munsi nibwo ukurura neza bikagenda umujumwe bikamanuka neza bigatwikira neza ego bigakora decoration neza naho ubundi bikorwa nibura hagati y'iminota 10 na 15 nibyo byiza kugira ngo utibabaza cyane ukaza kunanirwa no gutambuka cyangwa se ukananirwa no gukomeza imirimo yawe cyangwa ukananirwa no kuza guhakeya uwo mwashakanye ahubwo hari ikindi kibazo nari mfitiye cy'abakiriya banjye benshi ariko ubwo ndi kuvugira abatarabasha kumbaza nkabaza anti niwe ugiye kukimpa kukinsubiza ngo guca imyeyo bihuriye he no kugira amavangingo cyangwa se amazi mu buriri anti ndumva yadufasha aho ngaho murakoze cyane murakoze cyane ariko noneho mufite ibibazo bibiri na 2022 ntabwo isanzwe turi mu kazi kose kabisa turi mu kazi gakomeye ko gufasha abadamu mu ngo turi mu kazi gakomeye ko gufasha abakobwa murakoze cyane guca imyeyo rero no kugira amavangingo ni ibintu bibiri bitandukanye guca imyeyo ni kimwe no kugira amavangingo ni ikindi ndabamara impungenge n'abantu bataciye imyeyo amavangingo barayagira abaciye imyeyo bo ni akarusho nakubwiye ko iyo umugabo arimo agukarisa agafata ku myeyo akagenda akurura ayikurura ayimasa gakeya ayikurura yigiza hepfo mu by'ukuri amazi ahita yizana urumva byo ni akarusho ariko n'abandi batabashije kuyica rwose amazi araza ni ibintu bibiri rero bitandukanye n'abatarayiciye ntibagire ikibazo ariko n'abacikanywe baze tubafashe ariko n'abatarayiciye nta kibazo amavangingo araza murakoze cyane anti arakoze kutumara impungenge amazi impungenge abantu bose bibazaga ngo guca imyeyo
n'amavangingo ese haraho bihuriye atubwiye ko ntaho bihuriye uwacimye yagira amavangingo utaracimye yagira amavangingo ahubwo ubwo nakwibaza ngo ese hari umuntu w'igitsina gore udafite amavangingo atugane tumufashe aho ngaho niho hari ikibazo cyangwa se ruzingiye kuko niba hari ibintu bigoye muri bino bihe mungo nibyo ariko muzatubaze nabwo ubutaha nicyo kiganiro tuzaza tubafitiye iki uyu munsi twari dufite ni kijyanye no guca imyeyo babyeyi mutwoherereza abana banyu tubafashe tubagira inama abakobwa bagiye gushyingirwa tubagira inama bride shower bari kudutumira n'ubu dufite ubutumire ejo bundi rwose mu minsi mike cyane utuzatwuriye bisi tugiye mu ntara nako bazaza kudutwara anti sibyo ra bazaza kutujyana tuzajya kugira inama umukobwa uri mu karere ka Huye ufite bride shower azakora ubukwe ngira ngo mu kwezi kwa kabiri mu matariki ya nyuma rero twiteguye kujya kumufasha twiteguye kujya kumugira inama muri bradisha wahaba hakenewe impanuro nyinshi hari igihe umukobwa agira atya ukamubaza utese wateguye uduswime ati two kugira gute ati buriya se ati si suveseri ati twarasiguze ukibaza niba suveseri ari yazafataga hanaguza umugabo bikakuyobera abakobwa rero bo muri iyi minsi bakeneye impanuro nyinshi zitandukanye bakeneye kabisa guhabwa amahugurwa ni ukuvuga ngo bakobwa bakuze badamu ni mutwegere ubundi mu muco nyarwanda byari bizwi ko umuntu yajyaga gushyingirwa yiteguye udusuyime yego nanjye ngo mu myaka nka 18 10 sinari nzi icyo badutwarira ariko narabibonaga bakuru banjye mama tubapfunyikira icyo gihe twebwe iterambere ryinshi ryari ritaraza ntago bajyanaga amaswime mama yagiye mu isoko ndabyibuka umunsi umwe mbonazanye cya kigoma kibara ry'umutuku ndavuga ati se ko nta ruhinja ruri hano mama azanye ikigoma cyo kugira guti umubyeyi yakijyaho aragisatura agicamo udupande tugeze ngo muri dutanu mbona afashe urushinge arakidoze aragikubye kuriya ku ruhande arangije aratuzinga neza mbona badushyize mu ivarisi mukuru wanjye yatahanye ndamubaza nese kubera iki baguhaye utugoma ducagaguye mukuru wanjye nyine nawe arabimpishe ariko nyuma aho naje gucira kenge abo bubo batwara udusime aho rero nanjye naje gucira kenge naje gusanga rutwo bifashisha barangije gahunda wa urumva rero ni ibanga rikomeye abakeneye rero kumenya uko batwifashisha ni mu gikari nimero yanjye ni 0789 76 33 39 murahishiwe dufite amakuru menshi dufite amabanga menshi hari igihe ujya kureba ugasanga umwana w'umukobwa yateguye ibisorara zatahana ugasanga yateguye amasafuriya ugasanga ariko hari ibintu by'ingenzi cyane kuruta yibagiwe abo rero niba dukeneye kugira ngo baze tubahe inama nk'abanti wawe ati atarakoze cyane ngo ibyo bintu by'udusume ngo by'ikigoma urumva iyo myaka ntago njye nari nyifite ariko nkurikije imyaka mfite ubungubu utuwesime two nari ntuzi rero turahari kugira ngo tubafashe nta kindi kiba cyatuzanye ni ukugira ngo tubagire inama aho mwibagiwe tubibutse murumva ko dufite urugendo muri no minsi rwo kujya kugira umukobwa inama afite ubukwe mu kwa kabiri twaratumiwe bazaza kudufata batujyane mu karere ka Huye murumva ari hafi bakobwa babyeyi ntago ari hafi rero nta kindi ni ukugira ngo tubafashe nta kindi cyatuzanye uyu mwaka 2022 twaje tuje gutwika gusa tukimanukira mu kazi kose tukabafasha abadukeneye aha anti nk'uko yabivuze ni muri BH Plaza mu mujyi muri etaje yitwa BH Plaza inzu iri munsi ya parking ya Simba supermarket hejuru muri etaje ya kabiri ku muryango wa karindwi
ivuriro ryitwa Kabaka Health Center. Telefone zanje ni 0784 60 98 93. Rero turabararikira gukurikirana ibiganiro byacu kuri YouTube ni AMAZI TV. Mukore subscribe, muraba mudufashije mwiteye inkunga ndetse natwe muduteye inkunga. Murakoze rero, ciao ciao. Ciao ciao. Bye.